Mbo nk'uko mubireba, ndamukiye ku gasombe n'agaceri n'utuneke nka tubiri, ariko nimundebere, murebe, muravuga ngo nkunda ko abantu ba nyina, nanjye bampaye mama. Do ngo byagenze bite rero? No kurya byananiye. Bo murabizi, hano muri Amerika hari iminsi mikuru ngo yo kwizihiza ngo iminsi yo kwibohora. Muri Amerika baba bari guturitsa ibintu, bagaturitsa, bagaturitsa. Mbo ngira amatsiko menshi, ya matsiko azaduha ba mama twese, aho tuva tukagera, Abanyarwanda, dore ko dukunda kureba itatureba. Ngira amatsiko nanjye kugura biriya bintu baturitse, ntabwo nari nzi ko ari ibisasu. Nuko murebe, mba ndagifashe, ndacyakije. Abandi nabonaga batunze hejuru bigatumbagira, bigaturika, naho njyewe rero kigiye guturika kinjira mu koti, mu kaboko, kiba kiraturitse, kiba kimpaye mama. Murebe, ariko mana, ibyo byose ngo nazize iki? Kwigana abazungu. Kandi sha mwa bakobwa mwe, simwirirwa mujya kwigana abazungu ngo mugiye guteresha ibibuno, bizaturika, bizanyoka sha, muzareba. He, mureke kwigana. He, ntari nibagirwa, mugende mujye kureka akaririmbo k'ingegera. Izi ngegera zaririmbye akaririmbo keza. Buriya nkunda uturirimbo nk'utu ngutu, uve ku ngegera zigenda zigahenereza. Mugende murebe aka karirimbo, munakore subscribe, hanyuma abantu 10 baratera comment y'udutima. Abantu 10, buri wese ndamuha 10,000 10. Abantu 10, 10,000, 10, 10, 10. Waba uri mu Rwanda, Amerika, waba uri mu Rwanda, amadolari 10 ni make, si yagera gusa.